umugabo wishe umwana, umugabo yafashe umwana amukubita ku gikuta. Abantu nkabara natwe twifuza ko babica. Abonye cyo nkanjye bamuteruye, nabonye yapfuye afite urufuzi hano, bigaragara nk'aho bamunize uriya mwana. Uwase Kezia ni umwana wari ufite imyaka 5 y'amavuko. Yabanaga na papa we mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi akagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinya. Nyuma y'igihe ngo mama w'uyu mwana yarabataye yaragiye ngo bitewe n'amakimbirane yagiranaga n'umugabo we ngo baje kumva inkuru y'incamugongo asaga saa moya za mu gitondo. Uyu mwana witwa Uwase Kezia ngo yamaze gushira mu mwuka bikekwa ko yaba yishwe na papa w'umubyara. Bamwe mu baturage bageze ku murambo wa nyakwigendera mbere ndetse n'abaturanyi be bavuga ko uyu mugabo ashobora kuba yinigiye umwana ngo cyangwa se akamufata akamukubita ku rukuta nk'uko babi garuka umugabo yishe umwana we tedukaye ndagina batandukanye umugore aragenda asiga umwana we arahunga umwana ararwara agenda no ise amyica uyu mwana rumenye none ahangaha ngo mu masasa umugabo wishe umwana barambwiye bati umugabo yafashe umwana amukubita ku gikuta ubwo nari mfite umwanya nanjye ndi gukubura mushyize hasi nza kureba ubupfu bw'uyu mwana anje narumenye mu rukerera rw'uyu munsi mu masaha moya njyewe ko nabibonye donke ku buriri bwabo bakimutera twasanze amaraso urebye gutya nasanze asa nk'uwamunize arihe bikomeye abonye cyo nkanjye bamuteruye nabonye yapfuye afite urufuzi hano bigaragara nk'aho bamunize uriya mwana nkuko niga umuntu nyine hano akishushanya. Aha kandi bakomeza bavuga ko ngo uyu mugabo yari asanzwe afata nabi uyu mwana, ikindi kandi bamusabira ngo kuba yahanwa by'intangarugero. Bahaturiye hano hepfo hari urwango yamukoze ku gikuta, abandi bakavuga bati yari amaze igihe amukubita inkoni akamworosera mu buriri akamutonyora umwana ngo yajya amubona ise atashye akajya atonyoka akajya aho yatonyotse nawe akaba twebwe nk'abaturage byatubabaje cyane turababaye abantu nkabara natwe twifuza ko babica. Ebana niyo bantu nk'abo bica abantu ubundi nabo ubundi baba bakwiriye kubica ubwo se n'ubundi baramufunga zongera agaruke aziyongere yica undi ejo bamusubizeyo urumva atagira ikibazo guhera ejo bundi ngo yabanje agafata uwo mukase babanaga agashaka kumumenaho amazi ngo akamuhunga ubwo rero yamubuze ubwo wenda yamubuze yadushyira umwana niko nabivuga. Iyi nkuru kandi inashimangirwa na raporo iva muri uyu mudugudu wa Kanyinya. BTN TV ubwo yavaga ahabereye ibi byago, urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bari batwaye umurambo wa nyakwigendera, mu gihe uyu mugabo wikeka ko ari we wiciye umwana we nawe ngo akaba yari yamaze gutabwa muri yombi. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Akenshi iyo bagize ubufasha bashaka ku biro by'akagari ka Rwabutenge mu murenge wa Gahanga ngo ntago babibonera igihe. Aba baturage bavuga ko serivisi bahabwa n'ubuyobozi bw'aka kagari ka Rwabutenge ngo itabanyuze nk'uko babigarukaho. Uyu munsi wa none niba umuntu umutabaje cyangwa se ukaba ugiye ukamubwira ikibazo yakagombye kucyumva va yuko ikibazo kivutse ari ugomba kugikemura nta wundi ugomba kugikemura usibye njyewe. Rero ikintu nifuza mbere na mbere hakabaye habaho ingando y'abayobozi nk'abariya abantu y'abayobozi nk'abariya baba baraje bagashyira mu kagari atabasha no kumva ikibazo cy'umuturage ngo agikemure cyangwa se ngo abanze yubahe umuntu uwo ari we wese umuhamagaye. Nakumva mwabashyiraho nk'akantu k'amahugurwa bagahuguranwa. Mu by'ukuri umuyobozi w'akagari yakabaye akumva impande zombi, afite abaturanyi, afite abaturage abanyesi bamuyobora n'abamudugudu, akabaza amakuru guhita afata umwanzuro wo gufunga, dore ko atari nawe bishinzwe gufunga. We yakora statement nk'uko bisanzwe ariko ntamufunge ntamutera ubwoba. Gusa ariko ntabwo babivugaho rumwe na Tuyishime Epafrodite, uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwabutenge, kuko avuga ko serivisi bazibahera ku gihe, bityo aba baturage ngo hari ibyo baba badasobanukiwe ntiyemeranye nabo. Aha hari ku murongo wa telefone.
wenda ubwo sinzi uwagaragaza ko ahabwa serivisi mbi ariko mu by'ukuri serivisi dutanga ni serivisi nziza. Icya mbere ni uko igihe cyose turi ku kazi cye cyo dufite izindi gahunda zatujyanye kandi nabwo tubimenyesha abaturage tuwusiga itangazo. Icya kabiri ni ukuba umuturage ahabwa serivisi ijyanye n'itegeko. Birumvikana ubwo wenda hari ushobora kuza ibyo asabwa atabyujuje akumva ko ahawe serivisi, ariko tugerageza kubasobanurira ikigendanye na serivisi dutanga zemewe n'itegeko ariko tukanita no ku baturage. Numva rero uwagaragaza ko adahabwa serivisi nziza icyo sinakemera, uhaba akivuga wenda azaza tukamusobanura birambuye ariko icyitwa serivisi nziza rwose twe turayitanga. Aba baturage bavuga ko uyu muyobozi adakurikirana ibibazo byabo ndetse kandi niyo bamwitabaje ngo atabatabarira igihe akaba ariho bahera basaba ko abayobozi b'inzego z'ibanze bazajya babakemurira ibibazo ngo dore ko aricyo baba barashyiriweho. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Majyambere Celestite, umuturage utuye mu mudugudu wa Nyamvumvu, akagari ka Kibega mu murenge wa Rutunga, avuga ko yashakanye n'umugore we byemewe n'amategeko, gusuye umugore akaza kumuta akajyana n'abana bari barabyaranye n'uyu mugabo uko ari batatu. Nyuma y'igihe gito umwe muri aba bana akaza kwitaba Imana akoze impanuka, uyu mugabo witwa Celestite atangira gushaka amafaranga y'impozamarira ndetse akaza no kuyahabwa. Urukiko rwanzuye ko uyu mugabo ndetse n'uyu mugore nubwo bari batakibana ariko bagomba kugabana aya mafaranga. Uyu mugabo ajya kugura ubutaka ku ruhande rwe ndetse n'umugore nawe ngo ajya kugura ubundi butaka, ariko uyu mugore yahise ashaka gatanya, bityo ngo uyu mugabo aza no gutungurwa n'uko iyi mitungo yari yaraguze mu mafaranga yari yarakuye muri iyi mpanuka ngo baje nayo kuyishyira mu bizagabanwa, nyamara ubutaka umugore we yaguze ngo bwo niba bukoreho akaba ari hahera atabaza. Musaba gutaha arabyanga, saba urukiko ko rutugabanya rukaturinganiza ibyo ruturinganyije, umwe akabikoresha ukwe n'undi akabikoresha ukwe. Ndagenda niwe wabanjije mberagura inzu mu kagari ka Gaseke mu mudugudu w'Irasaniro, ahagura inzu nanjye ngura inzu i Rwamagana mu murenge wa Munyiginya mu mudugudu wa Kabuye nguramo inzu. Akimara kuva muri ibyo byose yahise ajya gushaka ubutane. Ubutane tugeze mu rukiko agaragaza yuko hari inzu naguze i Rwamagana, nanjye ngaragaza yuko hari inzu yaguze izoko. Iyo nzu yaguze izoko niyo yaguze i Rwamagana, ngaragariza urukiko ngo ibyo ntago bigomba kurebwaho, harebweho kwivanga mutungo ryanjye nawe riri Rutunga mu mudugudu wa Nyamvumvu mu kagari ka Kibenga. Akomeza avuga ko bari bagiye kugurisha ubutaka buherereye mu karere ka Rwamagana, gusa umunyamabanga nshingwabikorwa akaza kubabera ibamba ngo dore ko n'ubundi ubu butaka butari bwanditse kuri uyu mugabo Celestite. Babanza i Rwamagana niho bateje cyamunara, i Rwamagana inzu ntago inyanditseho, bahasanga gitifu w'umurenge wari uhasanzwe aravuga ati iyi nzu iriho nzamurambaho n'umugore we, ntago iriho Mujyambere na Mukakanyemera, iyi nzu sinyigurisha. Uwo gitifu bamwimuye haza hundi gitifu atanga kashe muri uzayo kuza kugurisha i Rwamagana, yiba ashaka ko aha hantu tuhagabana tubanze sinanze ko tugabana tujye kugabana aho imitungo iri ku Gaseke izoko, iyo nzu nayo nitumara kuyigurisha nk'uko fite imyanzuro y'urukiko rusumbe rwa Nyarugenge rwamaye tuzazi tugurisha ivangamutungo rya hano tujye kugurisha n'iryabo riri hakurya amazi muri Gicumbi. Ku ruhande rw'abaturanyi be bavuga ko akari akarengane uyu mugabo akomeje gukorerwa, ndetse kandi ngo mu gihe bazaba bamaze guteza cyamunara iyi nzu yabanagamo n'undi mugore wa kabiri ko bafite impungenge z'ahantu azerekeza, ahubwo bagasaba ko iyi mitungo umugore w'uyu mugabo wa mbere yaguze ku ruhande ngo nayo bayizana bakayivanga n'iyo mugabo nawe yaguze ngo nibahengamire ku mitungo y'uyu mugabo gusa. Nuko kubera ko basezeranye ivangamutungo, nuko imitungo umugore afite nayo Mujyambere yayigiraho uruhare, niyo Mujyambere afite umugore akagiraho uruhare, bose mu buryo bungana. Ko turi badatuti ko bagabanye ubutane bw'umwana wa amafaranga y'umwana y'impozamarira bari babonye, Mujyambere akajya kugura ibyo agahaha nubwo wajya kugura ibyo agahaha, kuki bagabane ibya Mujyambere ntibagabane iby'uwo mugore? Mujyambere bamufitiye ihohotera rikomeye, baragabanye
arangije n'uruhare rw'abana rujyanwa n'umugore wa mujyambere arangije ajya kwigurira inzu i Rwamagana barangije umugore asubira kuyigurisha itari mu burenganzira bwe n'umutungo w'iwabo atarawumuhayeho yarawumwimye naho yaguze gaseke mujyambere ntafiteho uburenganzira ngiye ndagira ngo ku bwanjye ruhare n'abandi baturage murenganure mujyambere mu muho uburenganzira mwere kumukorera ihohoterwa abantu bose basigaye bahohotera barimo kumuhohotera bareba ukuntu babisuramo mujyambere rwose baramugurishiriza ahantu ajye hehe kumugora arimo kumurya kandi afite uruhare rwinshi ku giti cye mujyambere arimo ararengana ubwo rero yagurishijwe magana niwe yaguma uwo mugabane ahangaha akaba aha mujyambere yaguze BTN TV yifuje kuvugisha umugore w'uyu mugabo bivugwa ko ari we watse gatanya gusa dusanga telefone ye itari ku murongo ari nako byagenze ubwo twageragezaga kuvugana n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda gusa mu gihe bazaba bagize icyo badutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Gasabo ho mu mujyi wa Kigali